Nongeye kugushimira kandi nkwifuriza kugubwa neza wowe wahisemo kuzajya ubana natwe umunsi uri muhekanirwa rw'amakuru ndetse n'ibiganiro bya sport kugezaho umunsi kuwunshura kubudukurikira urwaye cyangwa urwaje komeza wizere unasenga ukurikiza inama za muganga biraza kugenda neza uraza kumera neza cyangwa se ubisuwasiyo y'ubuzima utishimiye ubuzima burahinduka uyu munsi n'uyu munsi ejo nejo nta wamenya byaza kugenda neza urwa gaciro kenshi cyane rero nimba wahisemo kubana natwe ndetse ukanda subscribe urwa gaciro kenshi cyane kandi uruwo kubahwa harabadukurikira muri mu mpande zigiye zitandukanye z'isi muri hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo turabashimiye cyane reka twinjirane mu mupira wo mu Rwanda turebere hamwe ngo harimo haravugwa iki kirimo kuvugwa cyane n'umukino wa derby n'umukino uwishyiranira ubutegerezanyijwe amatsiko n'abakunzi benshi b'umupira n'umukino uzaba ku munsi w'ejo ku cyumweru ku isaha isa 12 kuri Kigali Pele Stadium amatike akomeje kugenda agurwa nk'amasuka uburyo ugiye butandukanye rero tugiye kwibanda cyane kuri ekipe ya APR Football Club tumaze iminsi twibanda kuri Rayon Sport ariko na Rayon Sport hari ingingo ziremereye cyane tugomba kuza kuganiraho ariko uraza kunyemera duhere muri APR Football Club APR Football Club ku munsi wo kuwa kane nibwo byari byemewe ko isurwa n'itangazamakuru rwose rero bigendanye n'imyitozo irimo kugenda ikora hari 11 byagaragaye ko umutoza wa ekipe ya APR Football Club Thierry Forge ashobora kubanza mu kibuga akubitisha Mukeba ese amateka araza kwandikwa ku ruhande rwa Rayon Sport itsinde Mukeba inshurenye ikuko ibingibi ntibirabaho kuva iyi derby yabaho nta kipe iratsinda indi inshurenye yikurikirana umutoza Thierry Forge hariya kuri stade ikirenga rwose nyuma arakoresha imyitozo iremereye cyane uwitwa Shaibubu arahari ameze neza wari gukora imyitozo irenze ku yabandi kugira ngo agaruke kuri ritimwe kimwe n'iyabandi nyuma yaho akirutse malaria nyuma yaho akomye rutende rwose nawe yagarutse mu bandi yagarutse mu myitozo arimo araca impaka rwose arimo arirukanka mu buryo bukomeye cyane ikindi nanone kandi hari umukinyi nige na Krema murabizi yaramuranye yaramaze igihe kitari gito mu burwayi yarakize yaragarutse na barimo gukora imyitozo rwose kimwe n'abandi bakinyi ubwo ndimo ndagenda nkubwira umukinyi umwe kuwundi wa ekipe ya APR Football Club muzamu Haveri Enzira umukongomani umaze imyaka 12 hafi 12 afatira Prito imyaka 9 afatira ekipe ye ya Kongo gusamaza imyaka 6 ayifatira nk'umuzamu wa mbere nawe ameze neza cyane rwose abandi bakinyi Mugisha Gilbert barafinda araguruka cyane ndetse n'uyu musore bakina ku mwanya umwiramazane ameze neza cyane umutoza guhita mugomba kubanza mu harundi atekereza ko bizamugora hagati ya barafinda ndetse na Ramazan nanone kandi Victor Mbaoma Chukwuemeka we ikintu barimo kumukoresha imyitozo ni imyitozo yo kumukomeza imitsi ndetse bakanamubwira ati rya cyane musore kugira ngo uzagira akabaraga byibuze ibi byo kugukoraho ugahundagara ntibizabemo kuri bari abasore ba ekipe ya Rayon Sport sinzi nimba azaca muri humye rwatubyaye wa Rayon Sport mitima wa Rayon Sport nanone kandi agaca kuri bugingo Hakim cyangwa se Serumogo uyu Victor Mbaoma n'agategeke gakiya rwose ntacu mwijeje kireka izi myitozo ari gukora naba yazikurikije zo kumukomeza ndetse n'ama yari menshi agomba kuzakoresha kugira apfumuri defense maze kuba nkubyura urukuta rwa defense wa ekipe ya Rayon Sport wagize harundi mukinyi naba nsigaje kwitonda Arebaka ameze neza cyane Tadeo Oluwanga ameze neza cyane Fitina Ombolenga kapiteni araho rwose arimo arakora imyitozo yo ku rwego rwo hejuru imyitozo zidahusha baro Chibimana Sumayeri Picu nyuma yuko avuye mu mvune byatangiye akora imyitozo yo ku ruhande yoroheje ku munsi wo kuwa kane yakoranaga imyitozo na bagenzi be nta kibazo ni timu imeze neza cyane umusifuzi ugomba kuzasifura uyu mukino bidasubizwaho nitwagira umukiza Abdul Karim
byakomeje kugenda bivugwa nabyo reka tubivugeho. Nyemerera duhite twinjira muri 11, 11 bashobora kubanzamo ku ruhande rw'ekipe ya APR Football Club, 11 b'imbaraga b'inkorokoro. Mwizamu nkuko nakomeje kugenda mbibabwira ni urucabana. Pavaro Enzira, umuzamu wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda, yamaze kubaca impaka. Kuri kabiri, Fitina Ombolenga ni urucabana, nta wundi bahakina na rwose. Fitina Ombolenga agomba kuba yafunze kabiri ye nka kapiteni. Uwitwa Ishimwe Christian kuri gatatu, uyu nawe ni urucabana, yarahafashe neza cyane rwose. Ku bwanjye nanone mu mutima wa defense ndahashira Charles Bienveni Banga Binjeme. Charles Bienveni Banga Binjeme, umunyakameruni, nyuma yuko APR Football Club yari ibuze uwitwaga ngwe n'indasi, nyuma yo kubura ngwe n'indasi banze kuva muri Kameruna amara masa, bazana Charles Bienveni Banga Binjeme. Ngwe n'indasi muramwibuka, tubagezaho amakuru ya za transfer mu kwezi kwa karindwi. Ngwe n'indasi twamugarutse mu buryo burambuye, bahise bazana uyu Charles Bienveni Banga Binjeme. Agomba kuba ahagaze hariya mu bwugarizi neza cyane, ari kumwe na Nige na Crema, kuko we ni umuntu ufite izi deribi nyinshi. Fitina na Crema bakinye deribi nyinshi, ababona urucabana bagomba kuba bahari. Mu kibuga hagati ni urucabana Tadeo Luanga, Chimi Imani Sumayeri Pichu, ndetse n'uyu Erdini Shaibub Ari Abdurman agomba kuba ahari rwose. Iyo niyo nyabutatu igomba kuba iri mu kibuga hagati bose b'abanyamahanga. Ikindi nanone mu busatirizi, ruhande rumwe ruraba ruriho back, urundi ruhande kubwo umutoza ashobora gushiraho barafinda, ariko nge ndashiraho Ramazan. Barafinda aba mwiza asimbuye pe, ashobora kuza nko ku munota wa 70 cyangwa se ku wa 35 aje gusimbura Ramazan. Kuri pointe hariya ndahashaka Victor Mbomach kuwemeka, n'urucabana rwose biviriye muri Gardienne bavuye kwigira muri materinere. Victor Mboma agomba kuba habaye. Ngabo 11 cyangwa se 11 bagomba kubanzamo ku ruhande rwa ekipe ya APR Football Club batsinda ekipe ya Rayon. Ni gutyo bimeze rwose, uraza kutubwira muri comment ataha mwari gushiraho uyu n'uyu. Bitekerezo byanyu birayobora. Ikindi nanone ushaka kwamamaza muri video yacu uraduhamagara cyangwa utwandikiye kuri nimero muri mabara kuri za screen zanyu. Ibindi turakomeza kugenda tubagezaho mu nkuzi ribuze kugenda zikurikira. Naho umutoza Thierry Forge rwose kugira ngo yigaragaze mu buryo bukomeye cyane, reka dusubize ngaturaza kugaruka.